One day was enough for it to turn into a death. Ati umunsi umwe wari uhagije ko haba imfuruka y'urupfu. Fate pause nkubwire ubundi Colombia yari ikipe imeze gute. Iyi kipe yari irimo Carlos, ikabamo Faustino, ikabamo Freddy na Andres Escobar. Aba bantu uze kugenda usubira inyuma urebe ibintu bakoraga mu 1993. Bakuyemo abantu mu majonjora bitabemerera kwinjira hehe mu gikombe cy'isi cyo mu 1994. Ati rero ibintu byaje gukurikiraho nyuma nibyo tugiye kumva muri iyi nkuru bundi nicyo kibihatse. Sasa rero abantu mukunda match mwicare hafaho. Ati ikipe yitwa Colombia yari yarakoze ibintu bitangaje mu majonjora mu mwaka w'1993 bimwe nababwiraga. Icyo gihe ngo yatsinze Argentina ibitego 5-0. Abantu batangiye kwizera ko Colombia ishobora gukora ibintu bidasanzwe mu gikombe cy'isi. Ngarika igikombe cy'isi ngo cyaje gutangira ibintu birahinduka. Muri make ngo ibintu bihindura isura. Ndagusuje niba ariko bwa mbere uje kuri channel yacu yitwa King Studio. Wibuke gukora subscribe. Ngiye ukubwira ndike w'abanyarwanda n'ibisanzwe. Reka dukomeze inkuru yacu. Dutangire mu gikombe cy'isi mu mwaka w'1994. Ubwo hari ku itariki 18 muri Kamena. Kuri uwo munsi Colombia yari yahuye na Romania yitsinda ibitego 3 ku gitego kimwe. Niba mubyibuka neza twatangiye batubwira ko Colombia yari ikipe ikomeye cyane. Rero gutsindwa na Romania byari ibintu bitumvikana, cyane ko mu isi y'umupira abantu baba basheteye aya makipe akomeye kugira ngo baze kunguka. Ibyo uwo munsi byararangiye ku itariki 22 Kamena 1994. Mu mateka y'ikipe yitwa Colombia bavuga ko ngo uyu munsi ubundi ku itariki 22 wabaye simusiga umukinnyi witwa Escobar. Buretse wumve ibintu byabereye muri iyi stade. Iyi stade ngo yari yahurujwemo n'abantu 90,000 byari byaje gukurikirana match ya Colombia. Nabwo ati match ya Colombia yari match ibigomba kuba ikomeye. Uyigeranye nka ya match ya Espagne cyangwa Argentine ukuntu yari imeze muri iki gikombe cy'isi cyangwa Portugal. Nuko nguko ni match rero yari imeze. Bakubwira yuko iyi match yari yahurujwemo n'abantu bagera mu 90,000 bari baje muri stade baje kureba iyi match ya Colombia. Gusa Colombia yo yari izi ko uyu mukino bagiye gukina ari ingenzi cyane kugira ngo bazabashe gutoroka undi mukino ugiye gukurikiraho. Uze wumve rero ibyabaye. Sasa rero iyo match yari igikomeje kujya mbere, nta gitego cyari cyakaboneka ku mpande zombi. Aha rero ku munota wa 35 byabaye nk'ibihindutse. Ubwo John Hackers yafataga umupira ari ku ruhande rw'iburyo yateye cross yerekeza mu kibuga cya Colombia, ariko yasaga nk'upashe bagenzi be bari mu kibuga cya Colombia, Ian Stewart na Kobe Jones, ngo bahite havamo umwe abasha gutsinda cyangwa baze no gupasanya batsinde zamu wacu. Ariko icyo gihe Andres Escobar yarahagaze kuri defense neza ari kubabona. Icyo gihe we yaje yihuta aje guhagarika wa mupira ngo niba batsinde. Noneho sasa rero aje guhagarika wa mupira ngo niba batsinde. Iyo bavuze ati umunsi mubura ubyukana, uyu muhungu nawe yari yawubyukanye. Ati gute? Ubwo yabonaga umupira uje mu kibuga cyabo nta kindi yakoze, yaje yiruka aje kuwushota ngo wigire hanze. Ariko muri iyi foto byagaragaraga icyo gihe Oscar Cordoba nyezamu wabo urabona imfuruka yarahagazemo kuri iriya foto. Nta bwibaro yari kwigarura habe na gato, cyari igitego Imana yari yageneye USA. Niba byibuka neza mbere yaho y'iminsi 2 icyo gihe Romania nayo yari yabatsinze ibitego 3 ku gitego kimwe. Iki gihe bari kugenda binjira hehe muri wa mwanya bita Rose. Urabyumva n'abantu bashese nawe uri kumva igihombo nabo babagezemo, kuko Colombia yari ifite amahirwe menshi yo kuba yatsinda uyu mukino. Icyo gihe bahise bakomeza gukina, nawe urabizi ko abakinnyi batajya bapfa gucika intege, ariko byasaga nkaho n'ubundi buri wese ari kwiyumvamo isura mbi bamaze kugira. Noneho ku munota wa 52 Ian Stewart yahise atsinda igitego cya kabiri. Icyo gihe USA yari yinjije ibitego 2 mu izamu rya Colombia ifite 0. Bidatinze Herman yaje kwita atsinda igitego wo muri Colombia igitego kimwe ku munota wa 90. Match n'ubundi irangira ari igitego kimwe ku bitego 2 bya USA. Urumva ko bari batsinzwe, zari zimaze kuba match 2 batsinzwe, habura match imwe ubundi bakahita bitahira. Icyo gihe ntabwo bahise basezererwa burundu mu marushanwa y'ikisi, hari n'undi mukino umwe wari usigaye. Icyo gihe Colombia yatsinze Switzerland 2-0, ariko ntibyari bihagije kuko n'ubundi yari iri mu itsinda rigomba gusezererwa. Icyo gihe Colombia yacu yahise iva mu majonjora irataha.
Sasa rero nyuma yo gukurwa mu gikombe cy'isi, Escobar ntiyigeze ahisha isoni cyangwa kwirengagiza ibyabaye. Yanditse n'ijambo ryasubizaga abantu umutima, ashimangira ko ari umukino kandi ko Colombia yagombaga gukomeza, ariko habayeho akantu nyine katameze neza, bamwihanganira bamubabarira, asaba imbabazi nk'umuntu w'umugabo. Ariko ikibazo nuko Colombia muri icyo gihe, muri iyo myaka, igihugu cyari gifite urugomo rukomeye cyane n'uruhare rw'amatsinda y'abagizi ba nabi mu mupira w'amaguru mu gushaka amafaranga binyuze mu mabeting. Urabizi buriya ikintu kijyanwe n'igikombe cy'isi abantu barabetinga biteye ubwoba. None iki giheho hari haranivanzemo n'urugomo rudasanzwe, amafaranga yabo baba barashize. Muribuka ko ikipe ya Escobar yari imaze gusezererwa mu makipe yagombaga gutaha. Noneho inshuti ze zaramubwiye ati ushatse waburetse gutaha kuko hari umwuka mubi mu gihugu cya Colombia, ushatse waburetse gutaha. We yabifashe nk'inkuru zisanzwe uko yumvaga ko yasabye imbabazi nta n'icyo bitwaye, wenda biyunze n'abantu. Ariko burya ubundi muri iriya myaka abantu barafanaga, ndetse n'ubu ngubu abantu barafana, ariko kiriya gihe ibintu nyine byari bikaze, habagaho urugomo ruteye ubwoba. Ariko Escobar we yabifashe nk'ibintu nyine bisanzwe, yumvaga nta kindi kintu nyine kiri buze kubijyaho nyuma. Hanyuma rero iminsi yaragiye iricuma. Escobar ku itariki 2 Nyakanga 1994 yaje gusohokera i Medellin n'inshuti ziwe, bagiye kwinywera akantu nk'uko bisanzwe. Ariko hari abantu bari bamubonye ahantu yasohokeye, maze bamwe batangira kumuseka no kumutuka bamwibutsa own go, cya gitego yitsinze, nyine bamubwira ati wowe wa murezi we waradutsindishije, nyine bamutuka cyane. Amakuru yo muri icyo gihe avuga ko abantu bamubwiraga amagambo amushinja ko ari we watumye nyine barata cyangwa Colombia irata World Cup, igikombe cy'isi. Izo maka rero zaratangiye zitangira kubwirwa kuri Escobar, ariko Escobar nk'umuntu w'umugabo abasaba ko bamwubaha. Arabwira ati kiye mumbabarire, iriya ni kosa ryabayeho, ariko abantu banga kumwumva. Icyo gihe ubundi nakubwiye ko abantu bafanaga bamaramaje. Sasa rero Escobar amaze kubona ko ibintu byakaze, yese yisohokera agenda we yari yaparitse imodoka ye. Ahageze noneho asanga wagira ngo niho babantu bamutukaga baparitse, baje noneho kumutukira neza hanze aho yaparitse imodoka ye. Munoz Castro rero yari umushoferi wa Bagaran, nyine wabo bavandimwe bari gutuka uyu mugabo, bari bashoye igipini kuri uyu mugabo. Abangaba rero bari kumutuka, uyu mushoferi we yari afite imbunda mu rwubati, yahise yikuramo muri ayo masaa 8 z'ijoro cyangwa mu rukerera rwaho hafi aho ngaho. Navuga ko ibintu byabereye byasaga nk'urugomo rw'indengakamere, kubera ko uyu musore yafashe pistoli yiwe atangira kurasa uyu muhungu bita Escobar. Uko yamurasaga niko bajyaga bavuga ngo go go go. Tekereza nawe umuntu bari kujya bamurasa, abandi bakajya bavuga go go. Ubwo urumva byageze ku masasu 12 bakiri kuvuga go. Icyo gihe bagenzi be basohotse biruka baje kureba ibibaye. Buriya iyo uri mu kabari ntiwakumva amasasu cyangwa urundi rusaku ruba ruri hanze, kubera urusaku ruba rurimo imbere. Ubwo ntihabuze nk'umuntu bakoraho, barahurura baza hanze. Bahageze basanga umusore wabo yarashwe mu gatuza no ku mutwe, amasasu utabara. Bahita bahamagara ambulance, babona nayo ikomeje gutinda kuza, ubundi bahita bamufata bamushyira mu modoka yabo bamujyana kwa muganga. Ariko n'ubundi bagiye kumugeza kwa muganga, uyu musore yamaze kuvamo umwuka kare. Bidatinze polisi yese itangira kwinjira muri cya kirego cyabaye iryo joro, ubundi babaza bagenzi biwe uwamwishe. Hambert nuko nguko yafashwe arafungwa. Icyo gihe televiziyo zahise zitangira gucishaho amagambo Escobar hari hashize iminsi 5 avuze mbere y'uko apfa, avuga ati ubuzima burakomeza, ntidukwiye kureka umupira w'amaguru ngo dutsinde, turacyari abantu ndetse turi n'igihugu, mureke ubuzima bukomeze. Ibi yabivuze mbere y'iminsi 5 ngapfe, ubwo yari azengerejwe n'abantu bose bamwibutsa ko ibyabaye nyine ari we wabiteye. Icyo gihe televiziyo y'igihugu Colombia iramutumira ngo azagira icyo abwira abanyakolombia muri rusange. Twihuse cyane rero, amarushanwa ya FIFA yari agikomeje icyo gihe, yahagaritswe iminsi igera kuri 3 kugira ngo bunamire umukinnyi mugenzi wabo uzize umupira cyangwa ikosa ryabereye mu kibuga, kandi bari gukina ari ibintu bisanzwe, bikaba byararangiye ahatakarije ubuzima. Tekereza nawe ubaye utsindwa mu ishuri ubundi bakakurasa ngo nukubera ko watsinzwe. Icyo gihe rero itegeko ryahise rijyaho rirengera abakinnyi muri rusange, ndetse bigendwamo na polisi nayo ibijyamo kugira ngo ayo mategeko abashe kubahirizwa. Nuko Andres Escobar yapfuye afite imyaka 27 y'amavuko. Imana imwakire mu bayo. Mubwira ngo nanga dusoreje inkuru yacu twakugezaga uyu munsi. Ngiye kubwiraga ndike w'abanyarwanda
Ntiwibagirwe gukora subscribe kuri King Studio cyangwa ngendike ubundi kugira ngo ujye ukomeza kubona n'izindi updates tubagezaho umunsi ku munsi. Ciao ciao.